wabura amafaranga rimwe kabiri gatatu ntuvuge byajyaga biba babaje umbwiza ukuri wenda kubanira mu byanye mu itangazamakuru cyo wenda numva nabisabira imbabazi impamvu neze njya kwemera amafaranga yose nuko ayo ngiye bambwiye nayo ngayijana ariko ngiye bitewe n'uburyo ibintu by'amadolari ntabwo nari mbisobanukiwe ntabwo numvaga nyine umubare bari kuvuga uwo ari wo mu rugo iwanyu bavuze ko wabananiye oya mama wanjye muhamagare kuri telefone zanatumuhamagare ngo arababwiye ngo nanjye uyu mwana yari yarananiye yigize ikirara nibyo koko mbibwira nde ikabarandeshyera da nyuma se hari ubwo bigeze babimbwira ko banamufungishije ndajya kubabwira ngo arananiye ese ntabwo wigeze umenya ko yafungishwe bakubwiye ko bigeze babimbwira none ko bavuga ko umwana wawe yari indaya Eki bavuga ngo umwana yari indaya rwose kuva mu buto yewe wundi same Jesus iyo abantu baguhamagaye nyuma y'ikiganiro bakubwiraga ngo iki ibintu byinshi nyine hari abantu bamwe bamamagaye bari kumbwira mbese bamwe baba bari kuntera ubwoba ati ngo bazakwica ibintu burimo ntago ari byo ya abandi bakabamamagara nabo bambwira ngo pole ngihangane ngura mama turamuzi uburyo ateye yego oya kano ako kantu koko kwica ko ntabwo karimo ntabwo inaha bishoboka nta nubwo binaboko wowe ntugire ikibazo ntugire ikibazo n'imbuzi ko ibyo yagiye n'abagutera ubwoba n'imbuzi ko ibyo uvuga ubihagazeho kandi ukaba ufite ukuri kwabyo kuko urumva ahantu ubushize twese twari twatinyiye abantu benshi bavuga ati uyu mwana arabeshya ntabwo yapfunzwe bitewe n'ukuntu agaragara ariko nanjye noneho nahita mbona uburyo uyu mwana ahubwo ati uyu mwana koko agaragara nk'umuntu utarafunzwe bitewe n'uburyo agaragara nk'umuntu witonda ukuntu ugaragara ntabwo byagaragara ko wafunzwe noneho ntabwo byagaragara ko beshye noneho ntabwo byagaragara ko utibye ariyo mpamvu natarenganya bashobora kuba baragufunze nyine bavuga bati kuko urumva ngo ukihagera batangiye kuzajya babura amafaranga neza bayabura ntibabivuge ntibabivuge wabura amafaranga rimwe kabiri gatatu ntuvuge byajyaga biba babarira umbwiza ukuri oya ibyo ngibyo ntabwo ariko byagendaga wenda n'urwitwazo bashatse oya ntabwo bavuga ngo n'urwitwazo bashatse ariko ibyo bavugaga birasanzwe ko mu rugo rusanzwe urugo runini kubura amafaranga birasanzwe harimo abantu benshi urumva ni igipangu habamo ni urugo rwabo gusa rurimo ntuvuge ibintu bijyanye na prive yabo ariko nyine ni urugo rurimo abantu benshi ni urugo rurimo abantu benshi ibyo ni ibintu bisanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe hanyuma ubuzima ibintu bihe byose waciyemo byakwigishije iki ikintu cya mbere nize umuntu namenye umuntu nyine uwo ari we umuntu ni mugari ibi bintu watubwiye usi nkaba nk'aho ari ugushaka gutwikira ku izina rya Gahongayire cyangwa kumusebya oya ntabwo ari byo ngiye nshaka ntabwo nshaka gutwika cyangwa kuzamuka wabikoze ugamije inyungu wabikoze ugamije iki njyewe nta nyungu nari mbigamijemo ikintu cya mbere nashakaga kuba ari ukugira ngo nereke abanyarwanda abantu uburyo baba bateye nereke nyine uburyo abantu bagenda bakiyambika indi shusho kandi burya atari ko bimeze yego aka kanya rero ndi kumva inama nakugira wafata umwanya basi ugasaba imbabazi abantu bumvishe abakunzi ba Gahongayire bumvishe urimo urasa nk'usenya izina ryiwe abantu bumvishe uri kubwira even na Gahongayire ubwe umusaba imbabazi nimba hari n'ikintu kibi wenda barakoze ugisabira imbabazi kuko ntago wambwira ngo uri perfect wenda baragufashe barakujyana hari amakosa ari wakoze cyangwa hari ibyo wakoze basi saba imbabazi ibyo wemera wakoze ibyo numva nta kintu kibi nakoze wenda kubanira mu byanye mu itangazamakuru cyo wenda numva nabisabira imbabazi ariko nabwo impamvu nabwo nabijyanye mu itangazamakuru nayivuze ya ndumva nta bindi ari akantu nagiye nsobanukirwa neza pe n'aka kanya no kugasobanukirwa bizangora uko bigaragara baragufatanya amafaranga menshi ariko ukaza ukavuga ngiye icyo kintu icyo numva wasabira imbabazi cyonyine kuko ati ngiyewe naraje ndajijisha nemera ko bivuga mbeshya abantu ko nibye 100,000 kandi
narebye igihumbi cy'idolari hari n'umuntu watuvugishije atubwira ati ni wagena no muri libi birimo bubiranditse ko ari amafaranga ari igihumbi cy'idolari wibye nge na impamvu neze njya kwemera amafaranga yose nuko ayo ngiye bambwiye nayo ngayo ijana bakubwiye bakubwiye ko bagufunze kubera ko iryo jana riri kubura yego ariko nanone izira note ari amafaranga kuki bayafotoye bayafotoreye iki sinzi impamvu bayafotoye nge ntago namenye uko nibo babikoze sinzi nige babikoreye yego naguze impamvu bayafotoye yego none sundi bavugaga ko ari amafaranga menshi yabuze iya bavugaga ko ari menshi ariko ngiye bitewe n'uburyo ibintu by'amadolari ntago nari mbisobanukiye ntago numvaga nyine umubare bari kuvuga wari we okay none se iryo jana rivugwa ko ryavugwaga ko ariryo ryari ryabuze ayandi yose yabonetse ariryo jana bavuze ko ariryo risigaye kandi ryagombaga gufungira ijana yego ubwo bagufungiye ibihumbi ijana yego okay ndee ndabyumva byose biranashoboka umuntu wese waba wibye amafaranga agera kuri ku gihumbi cy'idolari miliyoni imwe n'ibihumbi ubu ni miliyoni imwe no 300 yagufunga none se nyine waba warayibye ntuze ngo uhite witeze imbere byo nyine oya basanze yafite baragize ahubwo reka nkubaze sibyo wowe ku giti cyawe wowe ufite aka kanya ufite umuntu ugasanga bakwibye amafaranga agera kuri miliyoni wabyinze ute harimo umuntu usanzwe yakwibye amafaranga afite uwo muntu wamubabare ngo nukuri umukozi w'imana ntago namubabarira ariko twumvikanye akemera kuyanyishyura namwihorera wowe wari wemeye kuyamwishyura nge mu rugo baramwemereye ko bayamwishyura arabyanga akuse kuki mwe bemeye kuyishyura kandi utarayatwaye urumva ababyeyi bo bafite impuhwe z'umwana wabo ya mu rugo bumvaga mu rugo iwanyu bavuze ko wabananiye oya mama wanjye muhamagare kuri telefone zana tumuhamagare tumuhamagare mama wawe yavuze ko ngo yaraje oya mama wawe ngo yaraje avuga ko ngo wamunaniye icyo gihe avuga tuyu mwana aratunaniye tubwire oya mama wanjye na mama wahamagare nimero za mama ziri he reka muhamagare muri fone yanjye nta kibazo muhamagare rwose muhamagare akira zishyiremo arubuze ngo umuhamagaze iyo yaba ariko ndabona ngo byanze hano ushyiramo tumuhamagare noneho se ahita amena umuceri reka turebe nazibonye muhamagare ok ubwo rero nibwo kuri kose kugiye kumenyekana mwana mfasha nyitabe rwose uyu mubyeyi wawe akwita nde alo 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 mwiriwe neza yego ni mama Jeannette tuvugana ni mama Jeannette tuvugana turi kuvugana yego ngende umunyamakuru ndi mu kiganiro ndi kumwe na Jeannette aramakuru ashaka kukubaza hari ibintu biri kuvugwa ngo amaze umwaka ngo yarafunzwe nibyo ko ndi rusizi ndi kumwe nawe yakubwiye ngo iki yatubwiye ngo bigeze kumufunga ngo amara umwaka wose muri gereza bamukati nazo ko ari njye wibaza nyine ko ari njye wibaza nafunga ngo nawe cyangwa ko ndi rusizi uzima mbi kubaza se urumva yakoze ikiganiro abivugaho ko yigeze gufungishwa noneho nyuma bivugwa ko nyine ngo wageze aho ngo ukababwira uti nanjye umwana rwose yari yarananiye ngo arababwiye ngo nanjye uyu mwana yari yarananiye yigize ikirara nibyo koko mbibwira nde ikabarandeshyera da nyuma se hari ubwo bigeze babimbwira ko banamufungishije ndajya kubabwira ngo arananiye ese ntabwo wigeze umenya ko yafungishwe bakubwiye ko bigeze babimbwira oya ariko bivugwa ko rumva
bivugwa ko ngo umukobwa wawe bamufatanya amafaranga yibye bakamufunga noneho mugaharanira ku mukavuga ati ngo mujye kuyishyura ariko nanone nanone ngo mukavuga ko yari yarabananiye rwose ngo mwihangane natwe umwana aratunaniye nese nibyo koko ne karandekera barandekera ntabyo bigeze bambaza ntabyo bigeze namaze yari kuba tambwiye ko yamufungishije ngo kumubwira ko yananiye gute none ko bavuga ko umwana wa yari indaya eki bavuga ngo umwana yari indaya rwose kuva mu buto yewe wundi itengirye ntacyo mbizi ntacyo bizi ntacyo mbizi ho ibyo ngibyo byose ntacyo mbizi ho ibyo ko yari indaya ubwo byamenywa nabo bari bamufite niba urabona narindi usinzi nabo bari aho ngaho Kigali ariko ngewe ni n'ubwa mbere ibyo ndikubyumva da n'ubwa mbere yo kubyumva ariko nyine burya umubyeyi w'umuntu abaza umwana avuga ati umwana wanjye ameze gutya ariko mu buzima busanzwe ntabwo Janet ari umwana wenda utarakuranye n'uduce twizenda ku buryo wamumenya ngewe ntabyo muziho ntabyo muziho akiri ino ataragenda ntabyo nigeze mbona nta n'ibyo nigeze mwumva yego nanubwo ngubwo ni none mbyumvishije ubwo buraya bwiwe ni none mbyumvishije ntabwo nigeze numva nibi ngibi nibwo byumvishije afungurwa se yarabahamagaye wenda afungwa avuga ati mama natashye yewe yarabahamagaye Nta kibazo nagiraga ngo mbabaze numva ukuntu bimeze hanyuma ifungwa ry'umwana wanyu nyine mwaryakiriye mute mwumva ngo umwana wanyu bamufunze mwabimenye ryari mwabimenyashize igihe kingana iki ariko se ubundi bimariye iki reka tubyire ibyo kubimenya n'igihe yafunguriwe n'igihe yafungiwe muri kujya mwabibaza none ubundi ubundi ngo bigende gute impamvu turi kwibaza none ni uko aribwo tubimenye natwe ntabwo twari tubizi ubwo nyine ubwo ngubwo unasaba ubwo wari wowe wabyakira gute nyine biragoye wabyakira gute ibintu ibyabaye nyine ibyabaye biba byabaye kandi dore ukabona ko byanabaye nta ntanabihagazeho nuko nyine bambwiye gutyo ko afunze urumva bambwira gutyo ko afunze ibindi rero ibindi ntabwo wigeze uza kubikurikirana se wenda uvuga uti reka njye gukurikirana umwana wanjye i Kigali ko ariyo mpamvu banahera ahubwo ati umwana n'ubundi ngo yari yarananiye ababyeyi be ngo ababyeyi be banze kubijyamo ko yari yarabananiye ariko se yari yarabananiye yabananiye hehe yarananiye ibyaha bajye bavuga ibyo bavuga neza bakareka kubeshya maze ninde wababwiye ko yari yarabananiye none se yarabananiye se yari yarabatwaye iki yari yarabagize ati none se mama wacu wigeze ujya gusaba imbabazi ku bantu bamufungishije ngo babe bababarira umwana wawe ndetse ibyo ngibyo ubwo urwo ibyo ngibyo ubwo urwo bimbazaho ubundi ngo bigende ute ko byarangiye bishobora kuba byarakubabaje cyane ariko ku buryo ushobora kuba noneho se ukajya wamara umubazo warafite niba se yarabaye se ubundi undi nawe kubabaye ngo mbikorewe iki cyangwa wowe wabikora wiki urumva ni tuba turi kugira ngo tumenye amakuru kuko wenda bivuga ko ngo wagiye kubasaba imbabazi na tukajya ngo twumve nimba wenda waragerageje kuba wabasaba imbabazi ukaba wagahita umubona ntabwo ngewe ntabwo ibyabaye byarabaye kandi byararangiye yego n'ibindi mumbaza simbi nta kundi mwihangane reka tubashimire kubw'umwanya wanyu kandi murakoze cyane yego mama wawe urumva ko turavuganye afite uko abyumva kubera icyo ushaka ko mu nimero wawe bayisiba nimero ya mama niwe muntu ndende mfite kuri iyo
Niwe muntu wenyine ufite kuri isi. Ese nkubeshye. No kuri isi. Erekanye sibe. Ese bubenyerekane. Akira yisibe. Akira yisibire. Yisibiremo. Genda wicara uyisibe. Aha. Ah, ari tayari cyane. Kwera iki sibye numero ya mama wawe? Neze nagrega ni ngombwa kuyihereza buri wese. Eh, nyine kuki yisibye. Hmm? Mukare ko ndabishaka. Umvaga ndi umuhamagara nkamubaza ne makuru? Oya. Mm. Umvaga ni iyihe mpamvu? Mpamvu ye ega abanyamakuru bushobora kuhereza mugenzi wawe. Ese nyaya mugenzi wanjye agiye kubaza mama wawe amakuru kandi ukabuza iko ibyo ari kuvuga bihagaze. Hari ubwo njye nawe twari twavuganye ko turi umuhamagara. Ese mpamvu njye ni ngombwa ngo bakomeze bamuteshe umutwe? Ntabwo ari ngombwa. Wowe bajye baguhamagara. Nke barampamagara. Icyo ni cyiza. Ndanagushimiye cyane kuba wemeye gutanga nimero z'umubyeyi wawe akaduhereza ukuri, kuko urumva ko hari ibintu byinshi ushyize hanze kandi bimenyekanye. Yego. Mama wawe se mama wawe ntagashaka kuvuga byinshi. Ngo nimubireke ubwo ntakorana n'abastari. Abastari bagize gute? Umva se nkubwire. Kubera iki mama wawe nyine mama wawe wumva ko adashaka kugira icyo abivugaho? Niwuzi impamvu yabyo nyine wenda byaramukomerekeje cyane ntabwo abashaka kubivugaho. Ese undashyize igihe kingana icyo ufunguwe? Nafunguye mu kwa 12. Kwa ryari? Kuy'umwaka turi gutangira turangije. Kuy'umwaka turangije. Kuki sari ikintu gihe uhisemo kuza kubivuga? Nari navuze ngo mbanze ntuze mu mutwe. Ya nyine mbanze nanitekerezeho. Mbanze nanabitekerezeho. Yego. Ubu ngubu watuje mu mutwe. Ubuzima kubaho ubayeho gute rero? Tubwire ubayeho gute, urya gute, ubahe? Nyine ntabwo ngiye kukubaza ngo ubahe tutazi. Ngewe ukuntu mbayeho nyine ni umuntu ucumbikiye. Ni umuntu ugucumbikiye? Yego. Ni ukuvuga ngo ni umuntu ugucumbikiye mu bantu gutyo bisanzwe. Mpamvu nkubajije ubayeho gute, burya hari ukuntu umuntu kubaho k'umuntu abana wenda nkanjye mafite aho mbeshya nkakura 1,000 ejo nkakura 2,000 urumva wowe bimeze bite ikintu ukora kikwinjiriza? Njyewe nta kintu ndabona cyo gukora kinyinjiriza. Yantunzwe nyine n'abo bantu turi kumwe. Utunzwe n'abo bantu muri kumwe? Ntabwo ubwo ngubwo utunzwe n'abo bantu muri kumwe nibo bonyine navuga ko ushingiyeho? Yego. Okay. Twikomereze rero, sibyo? Turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, twagiye tuganira ibintu byinshi cyane. Niwo ndi kwifuza ko twanasoza, ariko noneho sibyo? Wenda kugira ndagira ngo utubwire ujya kuva iwanyu ngo ni Rusizi. Yego. Ujya kuva Rusizi ukaza i Kigali, waje i Kigali uje mu biki? Naje i Kigali nyine nje mu kazi. Ariko ari muto. Nyine ntabwo nari muto cyane. Yego. Ntabwo wari muto cyane. None hari akantu ugeze kutubwira ngo aka kanya kugeza n'aka kanya ngo uracyari isugi n'ibiki. Urumva umwana uvuye mu ntara akaza i Kigali. Abenshi. Hari ukuntu uza ugahura n'abasore. Yego. Umusore akavuga ati byibuza ndakwireka mwiteretere twikundanire iki. Ubuse icyo gihe cyose umaze i Kigali ntabwo urajya mu rukundo we? Nge kuva nagera na Kigali nta muntu w'i Kigali nagiye mu rukundo nawe. Yego. Ubwo uzabigenza ute? Nyine wenda nshobora kuba narabigiyemo ariko ntabwo araba i Kigali n'undi nabi iwacu. Wagiye mu rukundo ryari? Agiye mu rukundo ryari? Natwibwiye. Ubu ni amabanga yanjye. Oya, tuba tugomba kubimenya. Ratureka nkubwire. Nukazajya wishinga uyu nguyu tuba turi kumwe, sibyo? Ntukamwishinge. Kubera ko dushobora kumenya hari n'umuntu ushobora kwatuye umwana rero. Urabona we uracyari umukobwa, ukabanara na kwitereteda, ukaba uniboneye umugeni. Nyine ntabwo wavuga ngo ni ukwishinga uyu, ahubwo ni uko mba numva ibitekerezo bye n'undi bimwe n'ibyanjye. Ariko usengera muri edini we? Njye nsengera muri ADEPR. Muri ADEPR? Yego. Okay. Ni nayo mpamvu uba umeze gutyo n'agasatsi kawe? Ntabwo ariyo mpamvu. Hari abavuga ngo uyu mwana ibi byose yabikoze ngo kuko hari ahantu wigeze gukora
ukazajya bakagahushya ngo uje hehe kuririmba ngwaje mu bigano ngo bintu byo kurimba ari kintu kigano wakoze mbere akiriye kibira hari bintu nakoze muri uyu mwaka yego kuki se mbere gutavuga ku bintu bya gahongayira ubwo ukaza uvuga ku bintu byo kuririmba nuko oya mbere narafungwa nuko nundi nare mfite indirimbo zanjye mbere utarafungwa akoraga ibiganiro nari ntarajya mu kiganiro nyine gusa nari mfite indirimbo yego nagiye nandika hari n'umuntu nyine wanyemereye ziri muri studio yego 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 none nge ndashaka kukubaza abantu muri kano kanya ari ubwe tuye umukobwa yaje gusebya gahongayire kwira ko ashaka kuzamuka yaririmbye bikanga bikagendera kuri ibi bintu ntabwo neza ndirimba ngo byange nta nubwo ngiye ariyo mpamvu ndi no kumusebya yego yego harakarimbo wanditse uri muri gereza zirahari yego zirahari nyine hariya ni umuntu aba afite umwanya nubwo ufite inspiration ukandi kuwanditse na album turi imbere nk'akarimbo wanditse muri gereza twumva agiye kubaririmbira noneho harahiye aha twagiye nyuma na nyuma baririmbye akavuze kurimba ahita se kwanza ubikunda urabikunda ya ndabikunda ako niyo mpamvu wakoraga kwa oya nandirimbe nk'akarimbo yaririmbye muri gereza katuririmbe indirimbo naririmbiyeyo waririmbiye wandikiye ni indirimbo ivuga ngo ariko ndaririmba bakarefure nta kibazo yego nta kibazo umwamagira neza nakoze isoni abamwizeye ahora iteka muri twebwe aturindira mu rukundo rwe kwahimbiye muri gereza yego mwese hariyo wigeze kujyana muri studio nimwe yego urayumva sugo ndayibu gana yituririmbire da ni indirimbo iravuga ngo nkwiriye kwishima ngashimira n'umukunzi wanjye narimboshya arambohora narimbaba yaramumuriza warimboshya arakubohora kuki waririmbye mbere y'ukuvungwa yaba ari bonekerwa iyi ngiyi niyo nayiririmbye nyuma yego ariko uyu muhungu turi kumwe none aha none se iyo waririmbye nyuma ubohowe nyine yego komanda we cyane ikomereze si ubwa mbere ukoresha ikiganiro n'umuntu ugukoresha ikiganiro ari kurya ni bwo bwa mbere none reka mubaze rero si byo yego ubu ngubu iyo ni indirimbo wanditse iyo ndirimbo se kumva ko wayirikodinze uvuye muri gereza wayirikodinze uvuye muri gereza wayanditse ryari nako sorry amafaranga yakuyeyo kujya muri studio si amafaranga ariko ntago ari iyanjye njyenyine hari undi mukobwa nyine muririmbana ni gurupe urumva kubera ko twari babiri umwe yagiye azana make undi akazana make ya hari umuntu nyine wagiye umva bimfasha mama kudufaranga yego aguha kudufaranga ni ugusenga cyane rero ubuzima buragoye muri iyi minsi tukareba ko byibuza wagiraho gutyo ukazagira umugisha ukabona n'utundi dufaranga ukabaho ubona Kigali bitagoye biragoye kandi birahenze cyane natwe biba byaducanze ubuzima hano hanze buragoye nise kuki utavuze ati nyuma yo gufungurwa reka nigire kwirebera mama wanjye Kigali batazongera nazongera guhura n'ibibazo nyine kujya kureba mama impamvu ntahise njyayo urumva nari ntaramera neza naravuze ati reka mbanze nongere ngarure ubuzima ngire n'isura ku buryo nyine ntagenda ngaragara nabi mu bantu ubuzima bwaragarutse n'isura utagenda ugaragara nabi mu bantu iwanyu mu cyaro wumvaga biguteye isoni kujyayo se yego nyine kujyaho babona umeze nabi biba biteye ikibazo yego ariko ngo urabona ko isura yaragarutse isura ubu yaragarutse n'ubundi ndi guteganya kujyayo kandi icyiza ni uko icyiza nakunze ni uko mu ndirimbo zawe uririmba ibintu by'imana gospel urumva ntabwo izi ndirimbo uririmba ntabwo zaririmbwa n'umuntu ukora kariya akazi ko gukora
wenda ashobora kuno kuziririmba banabikora nawamenye yego se urabihamya ko umuntu wabari byaririmba indirimbo y'Imana yerega nago abavuga mwami mwami bose siko babakijijwe bivuze ko rero ushobora kuba nawe waribye rero amafaranga oya ntago ariko nshatse kuvuga nuko nyine nshatse ku kuko haruvuze ngo nta muntu waburirimba izindirimbo anakora ko ako reka tugezanye ukuri nge suko suwemera Imana urayitinya urayitinya cyane urahira imbere y'Imana ko ari amafaranga utigeze uratwara nari amafaranga noneze ntwara sinari guko kurahira nabyo ni icyaha kurahira ni icyaha gute kandi kurahira mu ntago ari umuhose ntago ari mu kurahira bibi cyaha iyo urahengwa mu busa cyangwa mu binyoma ako ntago ari mu busa hano ni imbere y'imbaga abantu benshi bazakurikirana kino kiganiro kandi bakabumva ko uri murabeshye imutatwara amafaranga birahire nawe wigeze utwara ntari amafaranga none yize intwara ngenda birahiye urabirahiye yego ariko nagaruko barahira barahira gute avuga ati oya bavuga ati ngewe ndarahiye imbere y'Imana ko narahiye imbere y'Imana ko aya mafaranga banchinje 100,000 nako banchinja amadorari 100,000 n'100,000 nafungiye byaburaga naho muriye nabyo natigeze nkwara birahire imbere y'Imana uvuga uti nk'umuntu uba imbere y'Imana ko nta $100,000 natwaye ngendera imbere y'Imana ndetse n'imbere y'abantu yuko nta $100,000 natwaye $100,000 nibyo $100,000 nabyo nabyo neze ntwara hari umuhungu wohereje amafaranga cyo cyo hari uziko tutabimenye nabyo nimubimbwira nabyo nari bagusanganya amafaranga habuze $100,000 $100,000 baraje bagusangana amafaranga $400,000 ibindi warabyoherereje bagusanganye $100,000 $300 ari umuhungu wabyoherereje ubu ngubu uba muri Kenya bamusanganye $100,000 bamusanganye telefone ehe na telefone cyashya na telefone waguze muri amafaranga urakoze cyane none na telefone wayikuye ira telefone nari nyisanga oya nari nyisanga wari oya ira telefone wari warahiguze harashize iminsi mike iguze bakakwaza ngi telefone ayikuye oya na minsi mike yari ishize telefone nari nyisanganywe nabo bari babizi uwo muhungu wo muri Kenya rewe woheje amafaranga wagiye muri Kenya yagiye muri Kenya uwo muhungu nindi tubwize ukuri uwo muhungu nawe neze nyoherereza tugiye kurebamo nta nuwonze ahubwo uwo muhungu nawe mumuhamagare nawe abisobanereza ko namaye amafaranga banagaragaza uwo ari we uwo muhungu yego ntago tumuzi ariko batubwiye ko bararebye barimo barasuzuma babona hari umuhungu wohereje amafaranga icyo ni icya mbere ndetse n'amafaranga yarasigaye amafaranga yarasigaye hari ayo bagufatanye basanga hari ayo wohereje uwo muhungu ndetse n'andi ukaba ari warayaguze telefone umuhungu ubu ngubu aba muri Kenya niba ari muri Kenya ariko akoresha telefone aya urumva niba barabashije kubona ko yoherejwe amafaranga yongeye nimureke mbabwire ikibazo nawe uri kunshanga tubwire ninde muntu wari uheruka kohereza amafaranga tubwize njye nta muntu nemerwa kohereza amafaranga muri kuri fone yanjye yego shahora beshye ni ukuri ntago mbeshye none si ibyo bavuze barabibeshyaga barabibeshye oya ntago umuntu aka kanya ashobora kwicara oya ntago umuntu aka kanya ashobora kwicara uretse ntago umuntu akicara ngo atekereze ko ari buze kuguhimbira story ngo anashyiremo ko ari umuntu wohereje amafaranga ibyo byo uri kubeshya none se wenda ko ngiye mbura n'abatigeze bavanga amafaranga amwe n'amwe yayanyujije muri ubu buryo none se ukaba utekereza ko wahamwe n'icyaha kubera iki njyewe wenda nuko nta bimenyetso nari mfite binshinjura kumva se ari nk'ibihe bimenyetso wabuze wakagombye kuba wari ufite kuri aka kanya ntabyo nzi ariko iyo ufite ibimenyetso bigushinjura baragushinjura ariko njyewe wenda nuko ntari mfite umuntu wenda navuga ati uyu nguyu umutanzeho nk'umugabo we yabisobanura ariko njye nta ariko amafaranga bayagusanze ikibuno ni wari wayahishe ibyo ngibyo nawe ubabwiye ngo barabeshye icyo ngicyo barabeshye ikindi cya kabiri amafaranga bivuga ko mbere yo kwibona amafaranga n'undi wari usanzwe wiba ndetse kandi bagufashe mu buryo bwo kugufasha mu bya bindi gahunga yari agira umutima mwiza afasha abantu ukaba ari umukobwa w'indaya ibyo byose barabeshye nk'uko nabibabwiye arabeshye njye ntabwo neze mba ku muhanda
narubwo nteganya no kujya kubayo yego okay dusoze nago yageze uba ku muhanda ahantu gahongare ya gusanze aho gahongare ya gusanze wari warahabonye ute wari warahagiye ute aho yansanze se uba nubundi nyine nahantu niberaga urumva nkimara kuva handi inyamirambo nari eh guhandi wigeze kutubwira ibintu hari stories zikomeye yego nubundi nese ko majya wa hari umukobwa nundi w'inshuti yanjye yese anyuherezayo hari kwa mukuru we yego yego none yese nge uyu mubyeyi yarakwaje ngo subundi warize ntabwo nize narwo wige narwo wageze wiga mu akanga yo oya nyine narize ariko ntabwo nize amashuri wageje mu akanga P6 uzi gusoma no kwandika gusa ubungo yego so nakwigisha so reka dusoze ariko dusoza ni kumva hari ikintu wabwira abantu kandi nanone ikindi kintu nshaka ko uhamiriza abantu ko ibintu uri kuvuga ari ukuri kandi unabwiza abantu ko nimba ari n'umuntu uri inyuma y'ibingibi kuko birashoboka ko nshobora kuba ndiyo usubona ko twahuriye ndi umunyamakuru nshobora kuza nkagukoresha ariko nkagukoresha njyewe ndi mu gatego nazi ibyo ari byo hari nk'umuntu wakohereje ashaka gusenya tukiza ukuri naka kanya utubwiza ukuri nimba ibi byose ubikora ku giti cyawe nimba ibi byose ubikora ku giti cyawe nawe undi muntu bakohereje nje icyo nabwira abantu bose nta muntu wegeze ntuma ya ibi bintu byose nge mbikora ku giti cyanjye nta nubwo ari kuvuga ngo natumwe n'umuntu cyangwa ngo ni umuntu ushaka kugushaga ngo ya wapi ntago ariko ibintu bimeze dusoza rero ndagira ngo uvuge ijambo rimwe kuri gahongayira ijambo rimwe ijambo rimwe namuvuga sine nk'ijambo ijambo rimwe ijambo rimwe nyine namubwira ajya akora ibintu abikwiye ku mutima okay ndagira ngo noneho wongere wibwira abantu nimero ya telefone n'ubundi bari kuguhamagara ariko ari benshi n'ubundi bakomeze baguhamagare ivuge nimero ya telefone nimero zanjye ni 078 92 yego 70 35 5 urakoze cyane Imana iguhe umugisha yego murakoze sawa.